ejo ngira ngo murabizi neza ko Perezida wa Rayon Sports yakoze ikiganiro n'abanyamakuru mwaba mwaracyumvishe Rayon Sports iri inyuma nta bindi Rayon Sports mu iri inyuma nta bindi akakanya Rayon Sports ifite igitego kimwe waba uyifuriza insinzi ingana iki bitanu ibitego bitanu Se yurebye urabona ibitego bitanu iri bubitsinde kubera imana kubera imana reka rero dukomeze urugendo dukomeze twegera hirya abafana tugenda tureba abafana ndetse batangiye kuzana asiroga ibitego bibaye bibiri ibitego bibaye bibiri icyo nakubwira nuko nakubwira ngo noneho abafana b'ikipe ya Rayon Sports urabona bahise bashyuha kuri kufra nziza cyane bayise bashuha bigaragara ngo ikipe nkuru ikipe nkuru ikipe nkuru iba ari ikipe nkuru iba ari ikipe nkuru irigaragaje rero turimo turagenda ngira ngo murabona abafana abahuriga murababona ngira ngo murababona kumufana ngira ngo urishimye cyane ariko ikigaragara nuko mukanya wabonaga abafana badafite umuhate wo gufana ndetse badafite imbaraga niyo mpamvu wabonaga mukanya ndimbati reka nkubwize ukuri njyewe Miss Kagoma urumva njyewe Rayon Sports niyimpa ibyishimo nta muntu ujya umpa ibyishimo undi muntu umpa ibyishimo ni Imana yonyine n'umuryango wanjye abandi bose mbafata nk'ibintu bisanzwe umupira w'amaguru ndawemera njye nta n'ikintu cyambuza kureba Rayon Sports uko byagenda kose narayiretse muri kovide njya kureba niriwe n'ubusa ntabwo ubu ngubu ndimo kurya nkanywa sikoro zirahari nk'ibi hano sikoro zirahari nta kuntu rero njyewe navuga ngo nampagaritse gufana Rayon Sports nta kintu mbuze kugeza aka kanya ku gitego cya kabiri ku gitego cya kabiri tumaze gutsinda abakinnyi wumva ubu ngubu wavuga uti abakinnyi bitanze ni bande kugira ngo tube dufite insinzi y'ibitego njyewe ubushize no kugira ngo gasoge insinde nuko ruvumbu yari yabuze ariko n'ukuri kw'imana ruvumbu yabanje mu kibuga n'abakinnyi twahuye bose babatitira n'ukuri kw'imana ahangaha kubabaza ntago ari uko mba mvuye wenda ku ikipe yanjye fana ahubwo ubungubu mba ndimo kubariza nk'abantu batageze hano kugira ngo hato bataza kuvuga ngo wenda nk'umuntu wabagereye ahangaha njye nashyizemo amarangamutima yanjye nasi wa eto fose wamubonye ko ariyo turi gukina hari umufana wayo wabonye nawe nawubaho ubundi ikipe ni reyo ikipe ari reyo kiliziya ni katolika banki ni beka ishyaka na efuperi ikipe y'imana ni imwe ikipe reyo siporo urakoze cyane reka dukomeze tugere no ku bandi nk'uko nahoze mbibabwira ngira ngo rero noneho abafana aka kanya abafana noneho bageze aho baravuga mukanya ntabwo byagaragaraga ko reka negere abafana hano hari abadamu ahangaha reka mbegere hari umufana ugeze cyane ngira ngo mukanya gashize wabonaga nubwo ikipe yari ifite igitego kimwe ariko wabonaga nta morari wabonaga hano nta morari ariko aho ikipe ishyiriyemo ikibuga mu kibuga igashyiramo igitego cya kabiri urabona ko mushyizemo imbaraga ese byaterwaga n'iyihe mpamvu byaterwaga n'impinduka batari bagakoze urabona hagati hari hapfuye abakinnyi bari bameze nk'abananiwe ariko bongeyemo izindi mbaraga nshyashya ibintu birakunda madamu uri umufana wa Rayon Sports ndetse umufana w'akadasohoka ntabwo Rayon Sports ishobora gukina ngo ubure ku kibuga ni izihe mbaraga wa cyangwa se inama watanga mu bayobozi ba Rayon Sports ndetse no mu bakinnyi ubwabo
inama natanga ku buyobozi bwa reka rero nkomeze mbabwire ngo ku kibuga ndacyaha babereye kuri Stade Pele Stadium hano inyamirambo nkuko rero nahoze mbabwira kandi nakomeje kubabwira nkabibakurikiranira ngira ngo ni umupira uri guhuza ikipe ya Gikundiro ndetse na Etafosi mu gikombe cy'amahoro ngira ngo ntabwo byari byoroshye nakomeje kubabwira ngo ikipe zose zifite ishyaka ikipe zose zirimo zirasatira ariko kubwa amahirwe nk'ikipe nkuru Rayon Sports kugeza ubu aka kanya ndababwira ko igice cya mbere kirangiye ari igitego kimwe cya Rayon Sports cyatsinzwe na Yusuf rero nagira ngo rero nkomeze mbagezeho umupira ndetse nagira ngo nkomeze mbabwire ngo rero hazi ngira ngo akakanya hari umufana hano ukaze cyane witwa Abdulaziz ki rero wowe ndabona wishimye cyane ndabona ndetse waje n'agapira k'urucaca uraza kandi uyu munsi hakinnye ikipe Rayon Sports ndetse hakina na Etafosi ese waburi inyuma y'ihe kipe cyane cyane ku ikipe yawe nge ndi umu sportif alke Rayon Sports itsinzwe nge ndishima pe ntago nakubeshye Rayon Sports itsinzwe nge ndishima no kuvuga ngo mukeba uri mukeba ndetse uri mukeba wa Rayon Sports bivuga ngo uba waje ku kibuga utegereje ko Rayon Sports hanyuma iyo itsinze hanyuma bwo ubigenza ute mubesha ndababara yiramutse itsinze ubigenza ute itsinze ndababara ntago nakubeshya yatsindwa ukije yatsindwa nanjye nkabyina ka mucerenge aka kanya rero ngira ngo hari ibibazo ibibazo nubwo wenda bitari mu ikipe imwe ariko muri Kiyovu Sport ngo harimo ibibazo bikomeye cyane aho Kiyovu no guhembwa ngo bisigaye rwose ngo agashahara bisigaye byanga tugiye gushyira akanyenyeri Kiyovu birakemuka Kiyovu ntabwo ari perezida Kiyovu ntabwo ari iki Kiyovu naba twe turi abafana turaje dukata akanyenyeri abantu bavuga ngo ngo iki iriya muruge perezida wa Rayon Sports avuze ngo azashyemba abantu turayimushyiramo iriya muruge wumvishe muruge yivugishije nzatera nkubite hasi Aziza biravuga ko kuva Juvenal yarekura ikipe rwose ikipe yakomeje kugira ibibazo ese ikipe ya General wayitubwiraho iki twari tumeze neza Juvenal dufite nta kibazo ariko nawe hari ibyo yadukoreye bibi ntago Kiyovu ntago perezida wa Kamara kumva ko ikipe yashaka kujya hejuru ya Kiyovu ajye kugasongera ntago bibaho none ko ikipe yayirekuye ikaba itangiye kugira ibibazo kandi byinshi cyane urabona yaba irimo kwerekeza he amafaranga yavaga n'ubundi azakomeza have hari abanyaburayi bagiye kuduha amafaranga Kiyovu irabimeze neza iyi returu ndakubita Rayon Sports iyi returu ndabakubita nawe tugize amahirwe nyine turakubonye nk'umufana wa Kiyovu Sports ukomeye bisi yanyu mwari mufite ubu ngubu biri gutwara abantu banyabyondo n'ibirahuri byaramenetse urabivuga hiki hoye bisi cyane perezida nyine perezida ikipe bisi yari yarayitwaye yayitwaye rero ayikoresha ashaka njye ntabwo byambabaje pe neza uko yariye ese wenda ni nk'iki mwagaruka kuba musigaye munganya n'ama ekipe arimo ava mu cyiciro cya kabiri uno mwaka uriko na nk'ubushize mwanganyije na muhazi nabwo kimwe kuri kimwe kahamana ese nkawe wenda wabyakiriye ute washimye imana cyangwa wagaye abatoza hoya bibaho ko na za Barcelona turazireba je ni Barcelona yakubiswe binde nayo ubona ari ibintu biri aho ngaho gusa nta muntu udatsindwa iyi Rayon Sports ubona hano ntabwo yatsinda Kiyovu ni njye ubikwibyiriye iyi Rayon Sports ni itsinda nzambara jezi yayo
Rayon ni namuke gutsinze uravuze ngo hano ireyo nintsinda nzambara jezi urabivuze Rayon Sport ni namuka igutsinze uzambara jezi aho ntabwo ibi bintu byazagera igihe cyo kuba watsinzwe kwisubira ndibati uri rafiki yangu we ni ngukubita bizagenda gute nge nunkubita nge nzaguma ku ikipe kuko ikipe iratsindwa nge kubera ibyizere nge mfite Resporo ni tsinda nge nzambara jezi urakoze cyane reka dutegereze igihe tuzaba twahuye ubwo jezi niteguye kuyikwambika nzatera ngubite hasi koze cyane rero nkuko nakomeje kubibabwira ubu noneho ndimo ndatambika nerekeza mu bafana abafana ubona bakonje nubwo dufite igitego Rayon Sports yabashe gutsinda igitego kimwe kubusa ariko ubu ikigaragara nuko abafana ubona rwose ntabwo bashyushye abakinnyi bakomeje kwiyongera ngira ngo abafana barimo ndabona abafana nukuri urabona baricaye nubwo batsinze ariko urabona ibintu bigize ndebo ndabona abakobwa beza mwari muri aho ariko amakuru yanyu mwaje gufana iyihe kipe munyicaze hagati nyabarangiwe munyicaze hagati kubera ukuntu nkunda ba nicariye hagati y'abafana b'abakobwa beza bavuze bati twaje ku ikipe yacu ikipe nagira ngo mubwire abantu na wenda abantu barimo barabona hano bakagira ngo mwaje kwitemberera ufana iyihe kipe Restore wowe ufana ikipe yiyi Restore ngiye kubabaza ikibazo ejo ngira ngo murabizi neza ko president Restore yakoze ikiganiro n'abanyamakuru mwaba mwaracyumvishe biragaragara ko abantu bose barimo gutinya gusubiza ikibazo cyangwa se gusubiza ibyerekeranye n'ikiganiro da Restore turi inyuma nta bindi Restore mu turi inyuma nta bindi aka kanya Restore ifite igitego kimwe waba uyifuriza insinzi ingana iki bitanu se iyo urebye urabona ibitego bitanu iri bubitsinde kubera imana sister nakubaza akabazo gatoya akagendanye na siporo ire kure umve ko wisanzuye ese ubundi wena nkawe ubwawe nk'iyo Rayon Sports yatsinzwe ubifata ute ndababara urababara cyane wenda ni nk'ijambo wavuga president yahindura wenda kuri no ekipe kugira ngo wenda uzajye ubasha kubona ibyishimo cyo numva yahindura yayitera inkunga nyine ese wenda kubona uri kumwe na Ndimbati waje hano kugufana umupira ugahura na Ndimbati Sylvestre wenda ubyakira gute nahe marangamutima uhita ugira ku giti cyawe Ndimbati se Ndimbati yo mureba buri munsi nyine no kumubona nyine ku maso ntabwo ari ubwa mbere mubonye ntabwo nyenda umufana we nawe ni nkiriye jambo wenda wamubwira byo namubwira nyine kuko tumukunda Ndimbati hano uno mu mama cyangwa uno mukobwa aravuze ngo ni umufana wawe ngo aragukunda kandi ngo amotivwa n'uko ukunda Rayon Sports nawe ese wowe ni nkiriye jambo wamubwira ni ibisanzwe umufana wa Rayon Sports ku mufana ku wundi byanze bikunze abafana bagomba gushyigikirana cyane cyane ko duhuriye ku ikipe yacu gikundiro njyewe nubwo mba naje kugira ngo ngeze ku bakunzi banjye uko byifashe ku kibuga ariko mba naje n'ubundi nk'umufana rero birashimishije kuba umukobwa avuga ati uretse no kuba duhuriye kuba dufana Rayon Sports nubwe n'ubundi ni umufana wanjye rata reka ngushimire kandi gikomereza aho ngaho
reka nerekeze ku rundi ruhande reka nkubaze akandi ariko nta nubwo atubwiye amazina yawe witwa nde nitwa Natali witwa Natali Gatari urabona ekipe ya Resport urabona imikinire yayo muri iyi minsi ni iyihe nama waha abayobozi cyangwa se ndetse n'abakunzi bayo nukongeramo umuhate n'imbaraga kuko turi inyuma turayishyigikira urakoze cyane reka dukomeze dushyigikire ikipe yacu reka dukomeze urugendo rero ngira ngo nkuko mubibonye abakobwa hano turaganiriye hano hari kufura igiye guterwa n'ikipe ya Sport reka turebe reka turebe reka tu igitego cyagezemo igitego cya kabiri cyagezemo igitego cya kabiri kivuye kuri kufura nziza cyane igitego cya kabiri ngira ngo nkuko twari turimo tuvuga abafana noneho batangiye gucyuha igitego bibaye bibiri ikipe nkuru iba ari ikipe nkuru Kauberi, Kauberi, ufite, Kauberi, ufite, munishimye ariko mukanya byagaragara ko abafana bari batangiye gukunda. Uri abwana, oya bari abana, no kurabanga kubajenjekera. Urumva, urumva, baba bana, ubajenjekera. Baga kumetiriza, bagutsinda. Okay, reka Kauberi ni umufana w'ikipe ya Sport kuva kera. Reka rero dukomeze urugendo, dukomeze twegera hirya. Abafana tugenda tureba abafana ndetse batangiye kuzana ya siroga ibitego bibaye bibiri ibitego bibaye bibiri icyo nakubwira nuko nakubwira ngo noneho abafana b'ikipe ya Rayon Sport urabona bahise bashyuha kuri kufura nziza cyane bahise bashyuha bigaragara ngo ikipe nkuru ikipe nkuru ikipe nkuru iba ari ikipe ikipe nkuru iba ari ikipe nkuru irigaragaje rero turimo turagenda ngira ngo murabona abafana abahuriga murababona ngira ngo murababona kumufana ngira ngo urishimye cyane ariko ikigaragara ni uko mukanya wabonaga abafana badafite umuhate wo gufana ndetse badafite imbaraga niyo mpamvu wabonaga mukanya ndimbati reka nkubwire isukuri njyewe Miss Kagoma urumva njyewe Rayon Sport niyimye ibyishimo nta muntu ujya umpa ibyishimo undi muntu umpa ibyishimo ni Imana yonyine y'umuryango wanjye abandi bose bafata nk'ibintu bisanzwe umupira w'amaguru ndawemera njye nta n'ikintu cyambuza kureba Rayon Sport uko byagenda kose narayiretse muri covid njya kureba niriwe n'ubusa ntabwo ubu ngubu ndimo kurya nkanywa sikoro zirahari nk'ibi hano sikoro zirahari nta kuntu rero njyewe navuga ngo nahagaritse gufana Rayon Sport nta kintu mbuze kugeza aka kanya ku gitego cya kabiri ku gitego cya kabiri tumaze gutsinda aba bakinnyi wumva ubungubu wavuga uti abakinnyi bitanze ni bande kugira ngo tube dufite intsinzi y'ibitego njyewe ubushize no kugira ngo gasoge intsinde nuko ruvumbu yari yabuze ariko n'ukuri kw'imana ruvumbu yabanje mu kibuga n'abakinnyi twahuye bose babatitira n'ukuri kw'imana ndabizi urumurayo uri kujije ishuri yangu tubaze ahangaha kubabaza ntago ari uko mba mvuye wenda ku ikipe yanjye fana ahubwo ubungubu mba ndimo kubariza nk'abantu batageze hano kugira ngo hato bataza kuvuga ngo wenda nk'umuntu wabagereye ahangaha njye nashyizemo amarangamutima yanjye nasohoye ahita fosiyo wamubonye ko ariyo turi gukina hari umufana wayo wabonye nawe nawe ubaho ubundi ikipe ni reyo ikipe ari reyo kiliziya ni katolika banki ni beka ishaka na efuperi ikipe y'imana ni imwe ikipe reyo siporo urakoze cyane reka dukomeze tugere no ku bandi nk'uko nahoze mbibabwira ngira ngo rero noneho abafana aka kanya abafana noneho bageze aho baravuga
mukanya ntago byagaragara ko ba gize ariko rwarutabura noneho nawe rwarutabura noneho ahantu kabiri ibintu byose bise bihinduka ibintu byose bise bihinduka ntabwo abafana ba Rayon Sports bajya biburira abafana ba Rayon Sports ntabwo bajya biburira ntabwo bajya biburira ntabwo bajya biburira urabona ko ubu ngubu barimo barishimye cyane rwarutabura ngira ngo ibyishimo ni byinshi ikipe yawe ufana cyane imaze gutsinda ibitego bibiri ese waba wifuriza ikipe insinzi ibitego bingana njyewe akabi karimenya ntambwe igira umushumba umva mbwira wewe uri inshuti yanjye twebwe ntidushaka amagambo cyangwa n'insinzi urugamba rwatanye sikoro muvandimwe wajyane wowe mu bigeragezo natwe ndabwira abafana ba Rayon Sports twa kujya mu bigeragezo dutange urugamba rushyashya urakoze cyane urakoze cyane Rayon Sports kandi tubwire umuyobozi wacu turamushyigikiye biragaragara ko uyu munsi ntabwo wigeze uza mu birango by'ikipe ya Rayon Sports urabizi ko uri umufana ariko uyu munsi urasa n'umuntu waje utari mu birango bya Rayon Sports aho ntibagira ngo wenda hari indi ikipe wabayivuyeho ibyishimo birahenda ndimbati ibyishimo birahenda ibyishimo birahenda yewe ndashimira ubuyobozi bw'igihugu nkashimira za futeri n'abafana bose two kumva amatwi y'abantu urugamba ruratangiye kandi iyo ubyaye umenya kugura ingobyi reka negere abafana hano hari abadamu aha ngaha reka mbegere hari umufana ugize cyane ngira ngo mukanya gashize wabonaga nubwo twa ikipe yari ifite igitego kimwe ariko wabonaga nta morali wabonaga hano nta morali ariko aho ikipe ishyiriyemo ikibuga mu kibuga igashyiramo igitego cya kabiri urabona ko mushyizemo imbaraga ese byaterwaga n'iyihe mpamvu byaterwaga n'impinduka batari bagakoze urabona hagati hari hapfuye abakinnyi bari bameze nk'abananiwe ariko bongeyemo izindi mbaraga nshyashya ibintu birakunda madamu uri umufana wa Rayon Sports ndetse umufana w'akadasohoka ntabwo Rayon Sports ishobora gukina ngo ubure ku kibuga ni izihe mbaraga wa cyangwa se inama watanga mu bayobozi ba Rayon Sports ndetse no mu bakinnyi ubwabo inama natanga ku buyobozi bwamo ingufu mu kunezeza nyinshi no kudacika intege bakamenya ko n'uyu munsi batsinze ejo indi kipe bazahura nayo izatsinda ubutaha nabyo bikabuko icyo nasaba abafana ni ukudacika intege kuko mu kibuga haba harimo abantu batandukanye kandi bose baba bashaka intsinzi murakoze nagiye mukanya abitwa ba marayika ni abafana b'imena ariko ba marayika mukanya wababazaga ku kibazo wenda cye murabizi neza ko perezida w'ikipe yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru ndetse akagira ibyo avuga bitewe n'urugomo rwa abashatse guhohotera SG hanyuma mu byo yavuze aravugamo n'ijambo aravuga ati iyo baba ari njyewe wasangaga rero abafana bamwe na bamwe ndetse harimo na ba marayika n'abandi bafana tuzaba tuzi umuntu yajyaga kubabaza kuri icyo bazo bakavuga bati reka ntabwo dushaka kurara muri moroko ririya jambo perezida yavuze warivuga wiki perezida ririya jambo yavuze nawe ni umuntu yababajwe n'uko yari abonye umufana wenda yagize uburakari ndengakamere nk'uko uriya mufana wagize uburakari ndengakamere byamutunguye ni muri urwo rwego na perezida n'ubwo yaba ari perezida wa ekipe nawe yashubije mu rwego nk'umufana nubwo ari perezida ariko nawe ni umufana nkeka ko biriya nta birenze muri futuboro n'uyu munsi ushobora gusanga uwo bagiranye icyo kibazo uretse wenda bo ku mpande babikururiza batari abasiporutifu nta kibazo bafitanye tuzi neza ko perezida wacu ntabwo yifuza kuba yatakaza umukunzi w'ikipe
ngo ageze ku rwego rw'uko yamuvutse ubuzima biriya ni umujinya nkuko nanjye navuga ngo Ndimbati ndakwica kandi nta ngego birana bitindaho umufana wese uraka yavuga ibyo ashaka na president mubara mu rwego rw'abafana murakoze niye nama wagira abafana bagira uburakari bwinshi bakaba bakora ibidakorwa ndetse ugasanga binaviriyemo n'intandaro yo kuba havamo n'abandi bafana bongera bakavuga ibindi kandi biturutse ku mufana umwe inama twagira abafana nuko bagomba kwakira ibibonetse muri resulta aba yavuye mu rugo akeneye amanota 3 ariko akibuka ko n'ikipe bagiye guhura nayo ikeneye 3 amarangamutima agusha kubabaza abandi nasaba umuntu wese ufite uwo mutima ko yajya abyihanganira akabanza agatoza umutima we kwakira resulta zose ari bubone kuko kuba umufana ntabwo bivuga kubabaza abandi twese turababara ariko tukibuka ko nabo twahuye nabo nabo bari bakeneye iyo ntsinzi nkuko natwe twari tuyikeneye murakoze urakoze cyane gutanga inama nziza nabibabwe rero ni umufana kandi umufana mwiza cyane urakoze cyane reka dukomeze nabwe ngo turakomeza tujye n'ahandi rero nuko nabibabwiye ngira ngo urebye mu kibuga mu by'ukuri igikundiro ntabwo yiburira urasanga ikipe abafana bahari n'abafana ba Rayon Sports ntabwo ushobora kureba umufana wa Etafosi ngo ube wamubona nawe reka negereye umumama gatoya mama biragaragara ko wishimye cyane ese waba intsinzi ya Rayon Sports waba urimo kwikesha abaye bakinnyi babashije kwitanga intsinzi kuri reyo intsinzi kuri ntabwo byakabaye ari inkuru intsinzi igomba kubihoraho nicyo dushaka kuvuga ngo umukinnyi wese uri muri reyo abagomba kuzana intsinzi wimbwira ngo ni bose uko bari mu kibuga uyu munsi intsinzi ni iyabo nta n'umwe tuyikeje ikipe waba yifuriza kuba yatsinda ibitego bingahe ikipe yo mu cyiciro cya mbere ndimo ndayisaba gutsinda Etafosi byibura ibitego 4 ngatambaga ngo byibura iri kungarura ku cyizere cy'uko reyo igihari kandi ikomeye kandi reyo irahari izahoraho turahari nk'abareyo tuyari kugira ngo tuyibe inyuma urakoze cyane ngira ngo rero nk'uko nahoze mbibabwira ko ibintu bitoroshye nagire